Your talk, news. Your talk, news. Mu gihe u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo muri iyi myaka ibiri itatu ishize bikomeje kurebana ayingwe abasesenguzi mu bice bitandukanye by'isi mu bya politiki ariko kandi n'impuguke mu by'amategeko bakomeje kugaragaza ko nimba nta gikozwe umubano w'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ushobora kuvamo intambara kandi mu gihe cya vuba cyane. Umusesenguzi mu bya politiki akaba n'umunyamategeko Gatete Ruhumuriza Nyiringabo aganira n'igitangazamakuru Igihe yasobanuye ko ibikorwa bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo byo kwiyegereza abajenosideri bishobora gutuma u Rwanda rusho za intambara kuri iki gihugu abigereranya nibyo Amerika yakoze mu gihugu cya Afghanistan igiye guhiga Osama Ben Laden. Mu minsi ishize nibwo hamenyekanye umugambi wa Perezida Félix Antoine Tshisekedi Chilombo, Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, aho kwakira mu gihugu cye Abanyarwanda batandatu bahamijwe ibyaha bya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'1994. Aba bajenosideri kandi barimo Captain Sagahutu Inosa, Nzonize François Xavier, Mugiraneza Prosper, Nezigayo Alphonse, Nagerura Andre ndetse na Zigira Nyirazo Protas. Kugira ngo uwo mugambi umenyekane nuko hari inyandiko yashyizwe ho umukono n'umuyobozi w'ibiro bya Perezida Félix Antoine Tshisekedi Chilombo, Anthony Nkinzo Komele yagiye hanze inyandiko yagiye hanze iha Alias Asodiko urushya rwo guhagararira uyu mukuru w'igihugu mu biganiro bisaba Abanyarwanda bemerewe kujya ikinchasa. Gatete mu biganiro n'ubundi cyangwa se mu kiganiro The Long From ndetse na Sani Ntayobya yasobanuye ko Tshisekedi atari ukwibeshya ahubwo ari uguharugari abajenosideri kuko imyumvire ye isanzwe ari uko u Rwanda ari igihugu kiyobowe n'Abatutsi. Ibyo rero bikaba bikururira Abahutu ko bazakorana n'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo nyuma bakaza gukuraho ubwo buyobozi. Ibyo byose bigaragaza ko ari imyumvire ye. Yakomeje agira ati guverinoma y'u Rwanda ntabwo ari y'Abatutsi ni y'Abanyarwanda muri rusange. Uramutse usomye ibaruwa wabonamo ibindi bintu ivugamo bamwe mu Bahutu. Bariya bicanye rero b'Abahutu ni abantu babiri batandukanye, ni abicanye rwose bashora kuba barishe ati kandi bitwikiriye izina ry'Abahutu ati ariko nanone Abahutu ntacyo bapfa nabo kuko ariyo mpamvu umuntu wa mbere wo kubarwanya n'umunyarwanda batitaye ku mvugo ngo ni abatwa Abahutu cyangwa se Abatutsi. Abicanye nta bwoko bagira. Gatete kandi yasobanuye ko usesengura neza impamvu Tshisekedi yiyegereje bariya abantu bagize uruhare muri Jenoside ari uko umutwe wa FDLR utangiye gucika intege utagifite abantu ku ruhembe mu gukomeza ingenga bitekerezo. Ati ubwo u Rwanda rwari rufite umubano mwiza na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, ingabo z'u Rwanda zemerewe kujya ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo zica abatangije FDLR. Abantu bavuga ko FDLR ishaje ari uko ingenga bitekerezo ituruka mu bantu bakoze kuri Tshisekedi ngo kuba abayobozi ba FDLR bafite ingengabitekerezo barishwe yisanze agomba gushaka abandi bafite iyo ngengabitekerezo ku buryo bazavuga imvugo zihembera urwango ndetse kandi zikumvikana vuba cyane. Ati uyu munsi abantu ba FDLR idafite n'abantu n'ubundi nka bakayibanda Gitera ndetse na Pauline, aba bantu kandi bazuye ingengabitekerezo kuko bari barishwe. Ubu hari abasirikare bari gutsindwa umunsi kundi. Uyu munsi Tshisekedi ari mu rugendo rwo gushaka abigisha ingengabitekerezo ya Jenoside aho abato n'undi bari kurwana. Kuko abato bari kurwana rero bagatsindwa na M23, Tshisekedi ngo yumva neza ko FDLR ikenewe gushakirwa abantu bifitemo ingengabitekerezo ndetse kandi bashobora kubegera bakigisha abahari babana bagatera u Rwanda bakaba bafatanye. Gatete akaba yakomeje asobanura ko ibyo bikorwa byo kwiyegereza abantu bifitemo ingengabitekerezo ya Jenoside ari bikorwa byanatumye mu minsi mike ishize umuhungu wa Perezida Habyarimana Jariki Habyarimana ajya ikinchasa hanyuma akandika amagambo atera icyuhagiro umutwe wa FDLR. Tariki ya 19/2024 Jariki yanditse ubutumwa burebure kuri X agaragaza ko FDLR atari ikibazo ku mutekano w'akarere n'u Rwanda. Ati mu biganiro biheruka uburyo bwahuriweho bwo gusenya umutwe wa FDLR bwaremejwe ariko habura n'ubundi igisobanuro cyabyo cya FDLR. Ikibazo rero ntago ariko FDLR iteye ikibazo u Rwanda. Gatete kandi akaba yakomeje avuga ko igitangaje ari uko igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo gikomeza kuyobya uburari kikanga kwemera ko hari ukwiyegereza abantu bose mu mugambi mubisha wo ku Rwanda. Ati abantu bo mu biro bya Tshisekedi banditse ibaruwa babwira Niger ko ati nimwibwire ko ati nimubwire Abanyarwanda ntabwo buri gihugu cyose giteye uko nguko. Ati rero ntabwo dushobora gukora ikintu nka kiriya kireba inkiko ati tutamenyesheje n'undi ababireba. U Rwanda
rwabonye iyo baruwa isohotse rubwira umuhuza Angola ruti turi kugerageza gushaka uburyo twagera ku mahoro ariko abandi bari mu gushakisha n'undi uko bakegereza abajenosideri umuhuza abaza Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo abati oya ntacyo twakoze rubaza urwego rwasigaririyeho urukiko mpuzamahanga rwashyiriweho u Rwanda ruti yego twabonye ibaruwa ya Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo dore kopi zayo u Rwanda rubaza Nigeria nayo ati yego gatete yavuze ko kandi ibisanzwe mu mahame mpuzamahanga agena igihe umuntu arangirije ibihano mu gihugu runaka yurizwa indege akorezwa aho akomoka gusa abantu bagumye muri Nigeria bafashwa na Roni ariko kandi bafasha mu buryo ubwo ari bwo bwose budafite uburenganzira bwose gusa Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo ishaka kugira ngo ibishyire n'ubundi cyangwa se ngo bishyire bisanzure mu mugambi wayo yateguye gungabanya u Rwanda rwinjira muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo ku manywa y'uhango isi yose ireba gatete yavuze ko ibikorwa bya kisekedi biramutse bikomeje bishobora gutuma n'ubundi u Rwanda rwinjira muri iki gihugu ku manywa y'ihango kubera inyungu z'umutekano warwo maginga ya u Rwanda rwakajije ingamba ku mbibi zarwo ndetse rwirindira umutekano ndetse rukanarinda neza ubutaka bw'igihugu cyarwo kugira ngo hatagira ibitero ibyo ari byo byose byaturuka ku butaka bwa Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo biza bisatira igihugu cy'u Rwanda gatete kandi akaba yakomeje avuga ko kisekedi ari gutumira abakoze jenoside ngo bajye mu gihugu cye naramuka afashe akabajyana muri Freve Congo ntacyo bizaba bitwaye u Rwanda abantu nibajya irucuru ku mupaka w'u Rwanda bakagira uruhare mu bikorwa bya gisirikare cyangwa se n'ibya kinshasa n'ibikorwa bya politiki byo gukwiza ingengabitekerezo bizaba baringereye ibyemewe n'amategeko mpuzamahanga yatanze urugero ko leta zunze ubumwe za Amerika bateye igihugu cya Afghanistan cyari gicumbikiye Osama Ben Laden wagize uruhare mu bitero by'iterabwoba muri leta zunze ubumwe za Amerika n'ahandi mu bikorwa bya Amerika ati abanyamerika batitwa dufite uburenga bari bafite uburenganzira bwo kujya mu kumushaka aho ari hose kuko yagabye ibitero byica abanyamerika kandi mu bihe bitandukanye Osama Ben Laden rero kandi baramushatse baramubora igihugu cya Afghanistan kimwe mu bihugu byari bicumbikiye Osama Ben Laden dore ko ari umwe mu bagabo bari bakunze gutarasa mu bihugu bigiye bitandukanye bashakamo ubwisho ariko ubwo ageze mu gihugu cya Afghanistan leta zunze ubumwe za Amerika bafashe umwanzuro wo kujya kumuhiga mu bice yararimo mu rwego rwo kugira ngo bashakishe aho ari hanyuma n'ubundi bamushyikirize inzego hanyuma nawe akatirwe igihano kimukwiye gatete yavuze ko ingaruka z'ibi bintu zirenze uko abantu babyumva kuko Niger yari yarashyizweho abantu batandatu badafite n'ubundi ubwinyagamburiro busesuye none Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo irashaka kubaha rugari mu kubashyi mu gushyigikira ibikorwa byabo bya politike ndetse na gisirikare ati niyo mpamvu rero yemewe u Rwanda rwaheraho rushoza intambara mu gihe bwemewe n'amategeko muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo nibohereza abantu hafi y'igihugu cyacu u Rwanda ruzaba rufite ingingo zirurengera zo kwambuka umupaka ku manywa y'ihango ndetse rukaba rwajya muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo abantu aho bari hose rukaba ikiza ati sinzi rero nimba abantu ba Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo bumva ibi bintu u Rwanda rwagenda ntawe terugishije inama uyu numwe mu wasesenguzi ariko kandi akaba umwe mu banyamategeko bakomeye cyane ruhumuriza nyiringabo dukomereje kandi mu yandi makuru akomeza kugenda agarukwaho ubu tuvugana muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo rukomeje kwambikana gati ya M23 na FARDC aho bigaragara ko imirwano idasanzwe ikomeje kubera mu gice cya Sake bisa nkaho ari imirwano n'ubundi kuri inchuro nanone yongeye gutakarizamo ubuzima bw'abasirikare benshi barwanya igisirikare cya M23 bakomeje guhura n'uruva gusenya nyuma yuko bakomeje kugenda bagaba ibitero kuri M23 hanyuma nayo igakoresha ibishoboka byose ngo yirwandeho kugira ngo ibone ko yagaba ibitero mu bice bitandukanye kugira ngo ineterarize abasirikare ba FARDC bakomeje ibikorwa birimo ibyo kwica abasivile inyamara bari gukora n'imitwe itwaje intwaro ititaye ku burenganzira bw'ikiremwa muntu habe na gatoya ikaba ari nayo iza kwisonga mu kwica abasivile bari mu bice bigiye bitandukanye Your talk news.